Iyi ni Cooking Fame, tubaye ikaze. Kugira ngo tubeho dukenera kunywa amazi buri munsi kubera ko 60% by'umubiri wacu ugizwe n'amazi. Mu buzima bwacu dutakaza amazi mu buryo bwinshi butandukanye. Dutakaza amazi duhumeka, tukayatakariza mu byuya ndetse n'igihe tugiye mu bwiherero. Ibi rero bidusaba kunywa amazi kenshi gashoboka, haba mu gitondo cyangwa nijoro. Uyu munsi kuri Cooking Fame twabateguriye ikiganiro kiri bwibande ku byiza byo kunywa amazi nijoro ugiye kuryama. Turanababwira kandi uburyo ushobora kumenya ingano y'amazi ukwiriye kunywa ku munsi ukoresheje imibare. Ntimucikwe. Mbere y'uko dutangira ikiganiro cyacu, reka dushimire abakomeje kutwereka ko mudukurikirana, abakoze subscribe ndetse n'abakomeje kuduha comment zitandukanye. Reka twibutse abatarakora subscribe ko mukwiriye gukora subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa n'ibiganiro byiza Cooking Fame ibagezaho. Ni mu kanya dutangire n'ikiganiro. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko kunywa amazi ugiye kuryama, cyane cyane amazi y'akazuyazi, ari byiza cyane ku buzima bwawe nk'uko tugiye kubibona. Kunywa amazi ugiye kuryama, cyane cyane ay'akazuyazi, bituma wumva umerewe neza haba mu ijoro cyangwa ku munsi ukurikiyeho. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi kandi bwakozwe bwerekanye ko kunywa amazi ugiye kuryama bigabanya kurwara umutwe bya hato na hato. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko kunywa amazi, cyane cyane amazi y'akazuyazi, ugiye kuryama bifasha impyiko kuyungurura neza amaraso. Ubushakashatsi kandi bwakozwe bwerekanye ko kunywa amazi ugiye kuryama bituma temperature y'umubiri iguma ku kigero cyiza, bigatuma ubasha gusinzira neza. Kuko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe nanone ku bantu bafite ikibazo cy'ibicurane n'inkorora, kunywa amazi, cyane cyane amazi y'akazuyazi, bagiye kuryama bigabanya gufungana mu mazuru, hanyuma bakabasha guhumeka neza igihe baryamye. Kubera ko tuba twafashe amafunguro ya nimugoroba, kunywa amazi y'akazuyazi ugiye kuryama bituma ugira igogorwa ryiza, ibiryo bikabasha kuba byakwikora neza, hanyuma ntugire ikibazo cya constipation cyangwa ibindi bibazo byo mu igogora. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kunywa amazi ugiye kuryama, cyane cyane amazi y'akazuyazi, bifasha uruhu kumera neza no guhehera kandi ukagira itoto. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe, kunywa amazi ugiye kuryama byongerera ubushobozi ubwirinzi bw'umubiri, bityo ntubashe kwatakwa n'uturwara tubonetse utwo ari two twose. Ubushakashatsi kandi bwerekanye ko kunywa amazi ugiye kuryama bifasha ubwonko bwacu gukora neza, ukabasha gutekereza neza ku munsi ukurikiyeho. Ku bantu bafite ikibazo cyo kuribwa mu ngingo ndetse n'imitsi, ubushakashatsi bubagira inama yo gufata amazi bagiye kuryama kuko ni byiza kuri bo, bigabanya uburibwe bw'imitsi ndetse n'ubwo mu ngingo. Mu ijoro hari abantu bakunda guhumeka nabi mu gihe baryamye. Kunywa amazi ugiye kuryama bizafasha guhumeka neza, utandukane n'icyo kibazo. Kunywa amazi ugiye kuryama kandi ubushakashatsi bwavuze ko bufasha umubiri gutunganya intungamubiri zavuye mu byo twariye cyangwa twanyweye mbere y'uko turyama. Ubushakashatsi kandi buvuga ko kunywa amazi ugiye kuryama bizafasha umutima wawe gukora neza. Mu magambo make, amazi ni ubuzima. Mwiyumviye kandi ko kunywa amazi mbere yo kuryama ari byiza cyane ku buzima bwawe. Bakunzi ba Cooking Fame, mbere y'uko turangiza ikiganiro nk'uko twabibasezeranyije, reka tubabwire uburyo ushobora gukarikira ingano y'amazi ukwiriye kunywa ku munsi bitewe n'ibiro ufite. Biroroshye, ni ugufata ibiro ufite muri kilogarama ukagabanya 0.03, ugahita ubona litiro z'amazi ukwiriye kunywa ku munsi. Ubwo ni urugero, niba ufite ibiro 60, urafata ibiro 60 ugabanye 0.03. ubone ko ukwiriye kunywa litiro 2 ku munsi. Ubwo nawe wabikora ushingiye ku biro ufite, hanyuma ukabona ingano y'amazi ukwiriye kunywa ku munsi, ukarushaho kumererwa neza. Reka tubashimire ko mwakomeje gukurikira iki kiganiro cyacu, kandi dushimire abakomeje kutwereka ko mudukurikira n'abakoze subscribe. Kwibutsa abatarakora subscribe kuyikora kugira ngo mukomeze kubona ibiganiro byiza tubagezaho, cyangwa niba hari ibyo mwifuza ko duhindura, kubera ko duhari ku bwanyu. Murakoze, mukomeze kugira ibihe.